Nyine umuceri ukavaho twa tuboro twabi, akaboro k'umuceri urakazi? Ndakazi cyane. Turiya tweraho umuceri duto duto, ariko tuva mu muceri, babyitaga guputa. Urumva nyine barakubitaga ibyasagutse, abakene nibyo bagendaga bakongera bagakubita, bagakuramo utuntu duke duke. No kera no mu bishyimbo bibaho, hajya abantu basarura ibishyimbo bigashira, abantu bakabyita, bakajya gushaka ibyasigaye mu murima. Guhumba. Babyita guhumba. Barahumba. Wowe wigeze uhumba wowe? Abakene barahumba. Wigeze ugera ahantu ku buryo wigeze ukora ikintu cy'ubwana, wenda ukajya gushaka ibishyimbo byasigaye mu murima, babyita guhumba? Wari ubizi se? Guhumba. None reka nkubwire akandi kantu. Uzi impamvu uri hose? Sha, urebye ndayizi, ariko nanone ntabwo nyizi. Wait, ese kuki tubaho? Uretse aka kantu no kugasubiza, ese kuki tubaho, tukabyara, tugashaka amazu, tukiga, tugakora ubukwe, tukabaho, tukagura amazu, abana bameze neza, twarangiza tugapfa? Umuntu ntiyabishinja Imana buriya. Imana ifite irihe kosa? Oya, Imana niyo Ariko washyira. ndibaza wo ibintu urwanira nkawe ujya wibuka ko uzabisiga Ibintu kandi ukazabisigira abo bantu bameze nk'abo wanga, b'abana bazamera nk'abantu wangaga. N'imbere cyane, ubisigira abantu udakunda namba. Badasenga kandi ukunda gusenga. Cyane. Ese iyo Imana Badakunda. wizera, tubare wenda gupfa ngo ni Imana iba yabishatse, niyo urokotse ngo ni Imana ibishaka. Ariko reka nkubaze, umuntu wishwe n'umwuzure azarenganya nde? Azarenganya amazi se? Umuntu wishwe n'umutingito se, umutingito kumwe isi itigita, amataje agasenyuka, azarenganya nde? Reka ngusubize, wenda azarenganya abubatse ama etaje, kuko Imana nagutumye kubaka ama etaje. We, Imana yagutumye kwirirwa uhangayika, ngo uhangayike ngo urarya iki, ngo urabaho ute, ngo urambara iki. Wavutse nta myenda wambaye, kuki ukeneye imyenda? Kujya uhangayika. Nurwara kanseri iturutse ku myenda, uzabirenganyiriza Imana?